Nanjye mbashimira mwebwe mwese mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. None tariki 9 Ukuboza turizihiza Umutagatifu Leokadiya. Muri kumwe na Dusenge Gilbert. Naho mu kanya. Nk'uko nari mbibabwiye, none tariki 9 Ukuboza turizihiza Umutagatifu Leokadiya. Yakomokaga i Toledi mu gihugu cya Esipanye. Kuva akiri muto yakundaga gusenga cyane, umutima we awegurira rwose Kristo. Abaturage benshi bari bamuziho ubutagatifu. Mbese muri uku kwitagatifuza abera urungano rwe urugero rw'indakemwa. Nuko aho itegeko ryo kujujubya abakristo ritangiwe, Dasiyani wari umutegeka w'Abaromani muri Esipanye yohereza abajya gufata Leokadiya kuko yari azwiho ko ari umukristo kandi w'imena. Nibwo rero Dasiyani amutegetse guhakana ubukristo akava mu idini ryaciwe mu gihugu. Naho Leokadiya we amusubiza ko ahubwo ingoma y'Imana igomba kugera hose kandi ko itagira imipaka. Kuva ubwo rero batangira kumukubita bikabije, amaze kuba inoge bamujugunya mu nzu y'imfungwa. Abakristo bandi bamuririraga cyane, yarababwiye ati: nimwishime ahubwo kuko nta kiruta guhorwa Yezu Kristo kuri twe ingabo ze kubera inabi nyinshi yagiriwe. Leokadiya yaguye mu buroko atamaze kabiri. Nguko uko iyo ntwari ya Kristo yamusanze mu bwami bwe. Leokadiya, udusabire. Mwari kumwe na Dusenge Gilbert. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Naho ubutaha.